Ibe byiza ndizera ko mumeze neza cyane kandi ndizera ko mukomeje kugubwa neza. Gahunda za The Quick Times News zikomeje kubanogera. Uyu munsi tugiye gusesengura imwe mu ngingo zikomeje kuvugisha benshi ku mubano w'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Hashize umwaka hasinywa amasezerano ya Washington yari yitezweho kuzana amahoro mu burasirazuba bwa Kongo no kugabanya amakimbirane hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Nyamara kugeza ubu ayo masezerano narashyirwa mu bikorwa uko byari byitezwe. Ese byatewe n'iki? Ninde wananiwe kubahiriza ibyo yemeye? Kuki ikibazo cya FDLR gikomeje kuvugwa nk'inzitizi ikomeye? Ese Minisitiri Olivier Nduhungirehe yavuze iki ku bihano bya Leta Zunze Ubumwe za Amerika? Ibyo byose tugiye kubirebera hamwe, amateka y'amasezerano ndetse n'ingaruka bishobora kugira ku mutekano w'akarere k'ibiyaga bigari muri rusange. Ni The Quick Times News n'ubundi nk'ibisanzwe. Icyo usabwa no kujya hasi ari subscribe ugakandaho kugira ngo tujye tukugezaho amakuru agiye atandukanye harimo n'ayangaya. Reka duhere ku gice cya mbere kivuga amasezerano ya Washington icyo yari agamije. Kwa 27 Kamena 2025 Washington DC, u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo byashyize umukono ku masezerano yari agamije kugabanya ubushyamirane bwari bumaze igihe hagati y'ibihugu byombi. Aya masezerano yashyizwe na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga w'u Rwanda, Ambasaderi Jean Patrick Olivier Nduhungirehe hamwe na mugenzi we wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, Madame Therese Kayikwamba Wagner. Nyuma y'iminsi mike Perezida Paul Kagame na Perezida Felix Antoine Tshisekedi Chilombo bayemeje imbere ya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump. Abayobozi benshi ku isi babonaga aya masezerano nk'intambwe ikomeye ishobora kuzana amahoro arambye mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Harimo ingingo zirimo guhagarika ibikorwa bya gisirikare, gusenya imitwe twaje intwaro, gukemura ikibazo cya FDLR burundu, kubaka icyizere hagati y'ibihugu byombi no guteza imbere ubufatanye mu bukungu ndetse n'umutekano. Icyo gihe benshi bari bafite icyizere ko ibintu bishobora guhinduka bikongera bikajya mu buryo, mu gihe ibyo byose byari bikaba bimaze gushyirwa mu bikorwa. Ngo ndavuga harimo guhagarika ibikorwa bya gisirikare, gusenya imitwe twaje intwaro, gusenya no gukuraho burundu umutwe wa FDLR, ndetse no kubaka icyizere hagati y'ibihugu byombi no guteza imbere ubufatanye mu bukungu n'umutekano. Naho ku gice cya kabiri kuri aya masezerano, kuki amasezerano atashyizwe mu bikorwa. Mu kiganiro yagiranye na France 24, Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda, Ambasaderi Jean Patrick Olivier Nduhungirehe yavuze ko ikibazo kitaturutse ku Rwanda ahubwo cyaturutse kuri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Yavuze ko kuva aya masezerano yasinwa, Kongo itigeze igaragaza ubushake bwa politike bwo gushyira mu bikorwa ibyo yemeye muri aya masezerano. Yongeyeho ko ikibazo gikomeye ari uko FDLR ikomeje kubaho ndetse ngo ikomeje kubona ubufasha buturuka ku nzego za leta ya Kongo. Ku ruhande rw'u Rwanda, FDLR si umutwe usanzwe, ni umutwe ugizwe n'abasize bakoze jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 n'abawukurikiyeho. U Rwanda rumaze imyaka myinshi rusaba ko uyu mutwe useswa burundu kuko rufata nk'ikibazo gikomeye ku mutekano warwo. Niyo mpamvu Kigali ivuga ko bitashoboka hagusaba u Rwanda gukora izindi ntambwe mu gihe ikibazo cya FDLR kigihari kandi kigaragarira amahanga. Naho ku gice cya gatatu cy'inkuru yacu, Amerika yo niki yavuze. Mu cyumweru gishize umujyanama wa Perezida wa Amerika ushinzwe Afurika, Masad Bruce, yagejeje raporo ku kanama ka Loni gashinzwe amahoro n'umutekano, avuze ko impande zombi zitubahirije ibyo zari zarasezeranye. Yagize ati, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo yananiwe gusenya umutwe wa FDLR, naho u Rwanda narwo ni ruracyura ingabo zarwo nk'uko byari biteganyijwe. Aya magambo yahise atuma havuka impaka zikomeye. Abasenguzi bamwe bavuga ko buri ruhande rwategereje urundi kugira ngo rubanze rwerekane ubushake. Ibi byatumye ikirwa mu bikorwa ry'amasezerano ridindira.
aho rero ariho tukiri ku byatangajwe na Bruce we yerekana ko u Rwanda n'ubundi rutakura ingabo zarwo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gihe umutwe wa FDLR utarasenwa, ariko u Rwanda rwo najya kwibutsa ko rukomeza guhakana ko hari abasirikare barwo baba bari muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Ese Nduhungirehe yavuze iki ku bihano bya Amerika? Mu kiganiro cye Minisitiri Jean Patrick Olivier Nduhungirehe yanavuze ku bihano bya Amerika yafatiye bamwe mu bantu b'inzego zifitanye isano n'iki kibazo. Yavuze ko ibihano bidashobora gukemura ikibazo cy'umutekano, ahubwo ngo igikenewe nuko impande zose zubahiriza ibyo ziyemeje. Yashimangiye ko amahoro adashobora kuboneka mu gihe imitwe itwaje intwaro ikomeje gufashwa. Yanavuze ko u Rwanda ruzakomeza kurinda umutekano warwo igihe cyose ruzumva hari ibikorwa biruhungabanyiriza umutekano. Ibyo ni bimwe mu byo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane w'u Rwanda Ambasaderi Jean Patrick Olivier Nduhungirehe yatangaje ubwo yarabajijwe ku bihano Leta Zunze Ubumwe za Amerika bafatiye bamwe mu basirikare b'ingabo z'u Rwanda barangajwe imbere n'umugaba mukuru w'ingabo General Mubaraka Muganga ndetse n'abandi, ndetse n'ibihano byafatiwe ingabo z'u Rwanda muri rusange. Igice cyacu cya gatanu rero kiragaruka ese ejo hazaza h'aya masezerano ni ahaye, ngo se kiragaruka ku kazoza ndetse n'ahazaza h'amasezerano akomeza gusinywa n'ubundi nashyirwe mu bikorwa. Abasesenguzi mu bya politiki bavuga ko aya masezerano atarapfa burundu, ariko bisaba ko impande zombi zongera kujyana icyizere. Hakenewe kandi ko amahanga akomeza gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'ibyemeranyijwe. Niba ikibazo cya FDLR kidakemutse bishobora gukomeza guteza umwuka mubi hagati y'u Rwanda na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ariko nibiramuka bikemuwe bishobora gufungura inzira nshya y'ubufatanye hagati y'ibihugu byombi ndetse n'amahoro arambye ku karere k'ibiyaga bigari. Abona ko FDLR ubundi ubona ko ariyo noneho umunzani uba uri guhengamiraho mu kijyanye n'ibiganiro, kuko ntacyo uzaza kubwira u Rwanda mu gihe ucumbikiye bamwe mu bashaka kugira uruhare mu ihungabanywa ry'umutekano w'u Rwanda, ko FDLR yagiye igaragaza kenshi ko yifuza kuza gutera u Rwanda ndetse ikaba yakuraho n'umukuru w'igihugu ngo akaba yakishyiraho uwabo. Ikindi kandi FDLR yiganjemo abahoze mu ngabo za Habyarimana mu gisirikare nyine cyo muri kiriya gihe ex-FARE, bakaba ari n'ubundi ari bamwe mu bamennye amaraso y'inzirakarengane zaguye muri jenoside yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994. Ubona ko n'ubundi mu byo Leta y'u Rwanda yari yasabye ubwo bari bari mu biganiro muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, bari basabye ko Leta ya Kongo yakirukana burundu uyu mutwe w'iterabwoba ndetse ugizwe n'abasize bakoze jenoside wa FDLR. Tugana ku musozo, se wowe ubona impamvu nyamukuru yatumye amasezerano ya Washington adashyirwa mu bikorwa ari iyihe? Ese utekereza ko u Rwanda na Kongo bizashobora kongera kujyana icyizere no gushyira mu bikorwa ibyo byemeranyijwe? Ariko igitekerezo cyawe mu gice cy'ibitekerezo cyangwa se muri comment section, kandi nkushishikariza gukomeza gukanda subscribe. Niba utarakanda subscribe ugasharinga ibiganiro byacu, ndetse igitekerezo cyawe nacyo ni ingenzi, mukomeze muduhe ibitekerezo. Ni The Quick Times News, turabashimira, mukomeze kuryoherwa na gahunda tubagezaho.